Abangaba ni abagenzi banjye. Abari gukora umuziki Aba se? ni abakinnyi. None tubuza kwikorera ibintu byacu. Oya, ntimugire ubwoba, ni umuproducer mugenzi wanjye. None se? Aba bantu Aya ngiyo ndamfashize mu majwi rwose, ndumva. Meze tenor bari kuririmba ni soprano. Ese siko kazi mushinzwe? Muratuyobora. Ntabwo mwana yewe man, nari nzi ko urenze, uzana abantu barenze urusi, ubu wakosoye nkomeje kugenda mbumva. None se karimbo kacu ntikarenze? Nta kigenda mwana, wowe uri kubashuka. Ndatwize mu buhanga. Turi muri gospel. Icya mbere, amajwi yanyu ameze nabi. Ugize ngo Ni mabi. None se nyine ko ari mwebwe mugomba kuyagura kugira ngo Ni mabi. Ahubwo naramuka atabaye Ni neza, mabi. sicyo twakwishyuriye mwana. Jesus is Lord. Usubiremo, ntabwo wumvishe neza. Ngo musubire, musubire. Namugabane dufite isi si yacu, turi abagenzi, turasiganwa. Uhagaze, uhagaze, uhagaze. Aya majwi ni bwoko ki? Hahiye koko. Muri kuririmba soprano, muri kuririmba alto, muri kuririmba tenor. Mbese urumva ari bass? Oya, ntabwo ari bass, ahubwo wagira ngo ni bass irimo tenor, irimo soprano. Nta jwi na rimwe muri kuririmba. Ubucantege ntabwo wabura ubusimba n'ubutuzanenga agiye Ariko si iki nawe najyaga nkwemera nk'umuntu urenze gusa, abantu baba bari kuririmba ibiki mwana? Jesus is Lord. Uri kugira hafi hafi hafi. Usanga ukora gospel. Ntabwo siko rwose, ariko basi iyo mwishe amagambo ntabwo munakosora n'amajwi. Ugize ngo Amagambo si utwayishe gute? Hari ijambo ripfuyemo na mbese producer, igihe twabera aha ngaha. Reka twemere ko twayishe, ugaturusha amajwi. Amagambo se? Aya magambo aza ahantu Nikore ni yavuye. Ibintu ni iki uri gukorera bano bantu mwana? Cyangwa ntabwo wabyumvise neza? Oya, Ni Icyongereza reka mbereke, reka cyangwa mbereke, Ikinyarwanda? reka mbereke. Njye mukora utuntu, amagambo ni mabi, amajwi ni mabi. Ah, nakese uzi umuntu muri kumbi ni ikindi cya kabiri. Abantu nk'aba ngaba sinzi Ikindi ko babona hano igihe twaje Ikindi cya kabiri, mugeze kuba mufite amagambo apfuye, mugize amajwi ameze nk'ay'ibijwanga jwanga jwanga jwanga. Jwanga jwanga, ariko se Ibishwi, ibishwi n'ibivurivundi. Ariko reka nkubwire, wenda reka dufate ko ubimenyereye, amajwi wenda twayishe, ariko si amagambo. Ariko producer rwose ntabwo Producer, si igihe twari turi Sigaye nkorera inoza Ni ubwa mbere sa dukoreye indirimbo. Wenda usa n'uwakosoraho, usa n'uririmba ukatuda. Ariko ubundi iririmba ntabwo iyo ni ikaramu, ngaho ushyiramo amagambo mazima, ngaho ushyiramo amagambo mazima turebe. Wagiye ushyiremo iyo bitira mve ukuntu bazi hano mu isi ngo nta mugabane, ese mutuye he? Ugize ngo Ni isi itari iyacu. Okay. Mbese isi dutuyemo hano itari iyacu. Basi mwumve ukuntu mwari no kuharirimba. Ngaho ugabanya. Wenda mukaririmba amafuti, ariko mukaririmba n'amajwi meza. Isi nta mugabane dufite, iyi si iwacu, turi abagenzi. None se iryo jwi ko ari iry'abagabo, twe ko turi abagore, kandi nimba urimo Mbese kudukosora? wicyo ashaka ko duhindura? Ni ukuvuga kubabwira. Hano mu isi. Iyi niyo style igezweho. Turi abagenzi. Yewe, urumva ko byari bitangiye kuza. None se Aho producer nawe ujya ubabwira. Turi abagenzi. Turi abagenzi. Abantu bose niko bahogoza. None se abantu bose barahogoza? Niyo style igezweho. Turi kuririmba nk'abagore hano, nk'abagabo hano, hari ukubona turi abagore. Biroroshye cyane, reka nkwereke. Turashaka natwe ko uradukosora Muraza. ushyize mu ijwi rya kigore. Kibazo. N'abantu mw'isi nyamugabane dufite. Twebwe tuba turi ba producer rero, gusa umushuti wanjye kugira Hano ngo mw'isi nze mufashe. nyamugabane dufite. Ngaho, tangira. Ntabwo urabanza ukajya gutya. Hano mw'isi nyamugabane dufite, isi si iwacu. Ceceka, ceceka, waseka. Nibyo bigezweho. Umva. Eh? Amajwi yihore nta. kibazo, amagambo yanenze. Producer rwose nta rwose umaze kunanira abantu usigaye uzana. Abantu bose tugomba kwakira. Ibyo tuyihorere. Ahubwo byibuze aho Ese ubu wari wagusuye? Ahubwo ubwo twari dugitangira, ahubwo uzi igihe kumva uzi igihe. None se- Ahubwo mfashe mu magambo, ahubwo turebe nimba nawe ameze neza. Mfashije indirimbo niyo yanditse. Niya bose. Hano mu isi nta mugabane, ahantu uba uracumbitse. Ni inzu yanjye ntuyemo, niyubakiye. Yego. Ubwo tuvuga ngo nta mugabane se cyangwa ufite? None se- Producer, nyumve. Hahiye koko. Nyumvira man. Oya. Nyumvira. None nta mugabane dufite hano ku isi, niko. Aho uri nugera Aho uzakugira ndi neza. none se sindi umucumbitsi? Wande se wa none se ucumbitse kwana? Hano ku isi. Yande se? Wese turi umucumbitsi. Cyangwa baramubesheja umuntu w'umukire nkanjye, ninde waguhaye icumbi? None navuga hano ku isi. Producer, Kandi- wowe ntukajya uzana injiji hano zajije, noneho urushizeho unyumvira akandi gatebe yashyizemo. Uje kudusetsa se iyi komeye? Turambwira rero. Ngo ni abagenzi. Turi abagenzi. Muragenzi. Turajya mu gihugu cyo mu ijuru. Mwagiye kuva ryari? Hahiye koko. Turi mu isi twebwe turi abagenzi, turi kugana mu gihugu cyo mu ijuru. Kibahe? Nterega nta nubwo ari twe twenyine. Kibahe. Turagendana n'abantu. Muva he? Tuva hano ku isi. Ugize ngo Inzira ijya mu ijuru icaye? Inzira ijya mu ijuru ica Wanyereka iri mu inzira buryo muzajya mu- bw'umwuka, Iri mu buryo bw'umwuka. Twe turi kugenda mu buryo bw'umwuka, dufite n'imitwaro. Bajya binyuze no mu mwuka bakagenda. Mba rero nkubwire ibanga: umugenzi ni uwuva ahantu akajya ahandi hagaragara hafatika. None ngo mbwire, wagiye kuva ryari? Wagenze kuva ryari? None se ubundi reka mubaze. Iryo juru warigiyemo kuva ryari? Nyine turi kugenda, ntabwo turagerayo, ntabwo turagerayo. Wakatishije tike se? Si ubu. Ugenda n'amaguru? Ahubwo si Hahiye koko. Nimba ntabwo yagiye, banza yarahiye tike. Mbese ubwo iyo agence imaze imyaka Kuva ingahe? njyewe. Banza yarahombye. Yahombye. Cyangwa se imodoka zarangiye. Mumureke mbabwire, mukore ibintu byacu cyangwa mutubwe twigendere. None ntabwo twakora. Kwanza twebwe twari twanegeye na mbere muri n'abatekamutwe. Njye mwana, njye reka nkubwire. Yamara inyungu zabo. Mbere. Inyungu zabo. Njye nakubwiye mwana, dukore ibintu ukore n'abantu bafite mu bwonko habari. Cyokoza nawe. Uzi ko kugira ngo sisi wacu turi abagenzi, turagenda dusiganwa, urasiganwa mwana, urimo marato. Turasiganwa n'abandi bagenda gakeya. Hari abantu babigendamo gakeya, hari abantu bajabirira, Noneho bashandagira mu murimo w'Imana, bashandagira. Ni n'abapagani kwanza. Ubundi we wajya ukora za zindi zisanzwe, beat zisanzwe, ukareka gukora gospel z'Imana. Oya, gusa ntabwo twakora gospel z'amakosa. Mugiye mukora bya bindi bya bya kiwanzenze, ibi ngibi rero mutabishoboye. Biba birimo inyungu zabo. Tubikoze birimo amafuti. Aho kugira ngo ujye ukorera abantu nk'aba ngaba bafite mu mutwe bwigira afite beat. Njyewe ikintu S'il vous nemeye, plaît. oya, reka nkubwire ikintu ugene nemeye wari wadukosoye amajwi, ngo nimba ari ibijwangajwanga, nimba ari inyamanza, si ahubwo twebwe dufite n'utujwi twiza. Amagambo utana hano igitabo cyacu uri n'umupagani n'ikintu uzi. Wenda basi. Hahiye koko. Ngo nazubaye ngo None se wineze imbeba. None se Nizo zari nizo zari kumushimisha. kumushimisha. Turimo kuririmba indirimbo y'Imana. C'est ça. Umva neza. Ahubwo mais voilà, nubyumva, nubyumva producer, nubyumva. Ari producer, ari uyu nguyu umusore bamushaka Umva. umukobwa twibiteretera. No, oya, ndashaka, erega mujye muvuga ibintu murumva bifatika. Mushatse. Kuzubara, biyubashye, oya. Kuzubara. Musanzwe ari abakobwa biyubashye, murasenya. Ariko si igihe wagendeye ngo urajya mu ijuru, urajya mu buryo bw'umwuka, urahumeka ugenda ute? Ngo uracyategerezwa mu rugendo ngo. Reka mbibwire akabanga. Ki? Mbabwire ibanga. Ibanga ki? Waryibwiye wowe ufite ibanga, umuntu utaramenya ko turi mu isi, Ahubwo turi ari abanyibira abagenzi. akabanga, uri kuvuga ngo arashaka kutwibira akabanga. Ufite Amafaranga ibanga. yacu bayajyanye mu bakobwa bari kuza kudusura. Ndigendeye, haguruka tugende. Banza ureke twumva ibyo avumvura, amavumvura ibyo avumvura, kutagira gutuba dutukana kandi turi abana b'Imana. Bw'umwuka. None se ntabwo turi umwuka? Ushobora kuba mukorana nyabindi. Ahubwo wowe ufite ibitega, ntabwo ufite nyabingi. Nyabingi ni nziza, ifite amajwi. Tudukijijwe dufite ubwenge. Give me my money please, quickly, my money I want. Ubu gusa ubwo urumva byarinda bituba. Ngwiki? Nafashe udukira ndaturya. Waturiye? Ariko kwanza narariye. Warariye amafaranga? Warariye? Urashaka kuba ko mpagurutse ngiye? Yabuze imbaraga. Egeranya, egeranya neza. Ariko se amafaranga Uretse ubwo izo soft yajyanye, yajyanye. Birafasha, urabijyanye.